Shalom, Kristo Yesu akuzwe. Turi kuwa kabiri tariki ya gatanu ukwezi kwa mbere 2021. Turahimbaza abatagatifu Teresifori, Apolinaria, Emiliana na Eduardi. Abizihiza bazina babo mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turarisanga mu ibaruwa ya mbere ya mutagatifu Yohani Intumwa, umutwe wa kane umurongo wa karindwi kugeza ku wa cumi ndetse n'umurongo wa gatandatu. Nkora mutima zanjye nidukundane kuko urukundo rukomoka ku Mana, kandi umuntu wese ukunda aba yarabyawe n'Imana akayimenya. Bavandimwe, gukunda n'umwitozo w'ijuru. Abantu benshi bakunda kwibaza ngo kuki ari njye ngomba gukunda, kuki ari njye ngomba gutangira, kuki uriya muntu namwirukaho, kuki uriya muntu namera nk'umuhakwaho, ndamukundira iki, nzamureka, nta nabi nzamugirira, ariko nta n'icyo nzamukorera, sinzavugana nawe. Bene urwo rukundo si urw'Imana idusaba. Ukunda byimazeyo akunda nk'Imana, rwa rukundo rwitanga, rwa rukundo rubabarira, rwa rukundo rugira neza, rwa rukundo rudategereza inyungu, rwa rukundo ruhoraho, rwa rukundo n'igihe ubabaye urukomeza, kuko uzi neza ko ubikora kubera Nyagasani. Niyo mpamvu Yohani atubwira neza ati udakunda ntiyamenye Imana. Kandi burya kwiyita abakristu ntabwo aricyo gihita kitugira bo, ariko hari imbuto zacu. Umuntu ashaka kukureba imbuto zawe wera, uburyo ubayeho, akamenya uwo wemera. Buri wese rero yisuzume, ese mu mutima wanjye harimo urukundo rwa rundi rusa n'urwa Yesu, cyangwa harimo kwikunda? Iyi si yuzuye ubwikunde bukabije. Gukunda birimo inyungu, abantu barajya gushyingirwa babaza inyungu, bashyizemo imibare, babaza ukuntu bazarya amafaranga y'abantu. Umuntu agashyingirwa azi neza ko adashyingiwe afite urukundo, ahubwo ashaka umutungo wa mugenzi we. Mbese ugasanga abantu baranduye. Dusaro Nyagasani uru rukundo rwe arushyire mu mitima yacu, kandi twere imbuto z'urukundo. Duceceke amagambo tuyagabanye, ahubwo tubeho uko Imana ibyifuza. Imana yohereje umwana wayo w'ikinege ku isi kugira ngo tubeshweho nawe. Nguko uko urukundo ruteye, si twe twabanje gukunda Imana, ahubwo niyo yadukunze mbere. Maze yohereza umwana wayo ngo abe igitambo cyo guhongerera ibyaha byacu. Bavandimwe, ntabwo wari intungane, nanjye sinari intungane, ariko Imana yadukunze nta kiduciye. Idukunda mbere, kandi dukunda urukundo ruhoraho. Iyo Mana iduhamagara buri munsi, iyo Mana yemeye gutanga byose, igatanga umwana wayo w'igitambo kugira ngo dukire, nisingizwe ubuziraherezo. Uru rukundo rwa Yohani yavugaga ari mu buzima bwe amaze gusaza akarusubiramo, bitwereka ukuntu uru rukundo utarufite ubupfuye. Buriya kubaho n'ubuzima budafite urukundo, n'umuntu ubaho nta rukundo yifitemo, burya ntabwo abariho, abarushya iminsi. Rero ikidutandukanya n'abakozi ba sekibi nta kindi, ntabwo ari uko dusenga inshuro eshanu ku munsi, ntabwo ari uko dutwara Bibiliya mu kwaha, ntabwo ari uko turi muri korari. Ikidutandukanya
nuko tubaho mu rukundo kandi urukundo rw'igihe cyose atari urukundo rujyanye n'amaranga mutima atari urukundo rujyanye n'uko haramutse atari urukundo rujyanye naho ugeze oya aho uri hose kunda maze nyagasani asingirizwe ubuzima bwawe Zaburi turazikana kandi Zaburi ya 71 nimuze mwese muramye Imana yanyu Ivanjiliyo turayisanga muri Mariko umutwe wa 6 umurongo wa 34 kugeza kuri 44 muri icyo gihe Yesu amaze kwambuka abona imbaga nyamwinshi y'abantu abagirira impuhwe kuko bari bameze nk'intama zitagira umushumba atangira kubigisha byinshi Yesu impuhwe ze zituma abona ububabare bw'abantu zituma abona ibyo bakeneye zituma abagirira impuhwe bigatuma hari icyo yabakorera muri iki gihe hari ikibazo cy'uko abantu batakigira impuhwe wahura n'umuntu ugukeneye cyangwa ugusabye cyangwa ugutabaje ukabanza ukavuga uti sunduriya nuwahe wahura n'umuntu ukabona rwose arakenye ariko mbere yo kumufasha utari kubundi uriya amateka ye nayahe muvandimwe nuhura nubabaye ntuzamubaze aho avuka ntuzamubaze icyo akora ntuzamubaze ahatuye gusa uzumva wabarebwe nushobora kumutabara umutabare nutabishobora umutabarize nutabishobora umusabire Yesu rero impuhwe ze ntizihumiriza ahubwo zigira icyo zikorera abandi hanyuma rero icyo yakoze bwa mbere ni ukwigisha aba bantu kumenyesha abantu icyo Imana ibashakaho hari igihe duha abantu ibintu byiza tukabaha amakado tukabafasha ariko ntitubaha Imana ukumva Imana ntakikubwiye nyamara Yesu we abahanje kubigisha kugira ngo babanze bahumuke imitima yabo imenye ukuri hanyuma rero umunsi ucikibu abigishwa be baramwegera maze baramubwira bati aha hantu nihatuwe kandi umunsi ucikibu none sezerera aba bantu bajye mu ngo no mu nsisiro za hafi kwigurira ibyo barya abigishwa ba Yesu bari bahangayitse babonaga ukuntu Yesu afite igihe cye cyose bakabona ukuntu ari kumwe n'aba bantu bati saba abantu turabarazaye ese aba bantu turabagaburira iki bavandimwe hari igihe duhangayika nk'aho tudafite Yesu umuntu agahora ahangayitse ukajya gusenga mana yanjye untabare ndapfuye birarangiye mana yanjye urabibona ndakenye mana yanjye urabibona abana banjye ntibaziga ugasanga isengesho ryawe namaganya gusa nyamara Yesu yarabashubije ngo nimubahe ibyo kurya mwebwe ubwanyu mu yandi magambo Yesu arashaka ko umukorera agira icyo akorera abandi buri gihe kandi mu bushobozi bwa Imana yaguhaye hari icyo wabasha gukorera mugenzi wawe ntukisuzugure rero cyangwa se ngo wivaneho inshingano hari icyo wakora kandi burya nta gikorwa kiba gito kereka iyo kibuze urukundo abigishwa rero baramushubije bati ariko se nyagasani urashaka ko tujye kugura imigati y'amadenari 200 ngo tubahe barye Yesu yashaka ko babagaburira arabasubiza ati mufite imigati ngahe nimujye kureba babimenye baravuga bati dufite 5 n'amafi 2 nuko abategeka kwicaza bose mu bwatsi butoshye mu dutsiko udutsiko hanyuma rero bicara ari inteko z'abantu 100 n'iz'abantu 50 amaze gufata ya migati 5 na ya mafabiri areba hejuru ashimira Imana hanyuma manyura ya migati ayiha abigishwa be kugira ngo babagaburire Yesu yashakaga gukora igitangaza adahereye ku byo aba bantu bari bazanye ariko yabihereyeho maze akora igitangaza cy'impuhwe ze niko natwe abigenza aza mu buzima bwacu
agahera kubyo twamuhaye nago ahera kubyo twamwimye niyo mpamvu burya ibyo wima Yesu ni wowe ubihomberamo hanyuma kandi akabanza gushimira Imana maze akamanyura ya migati akayiha bigishwa be Yesu ntakora wenyine hari abantu badashobora gukorana n'abandi badashobora gukora muri timu abantu banyamwigendaho bumva ko ari bo bakamara kwa Yesu nta kamara ubaho kubera ko mbere yuko uza kuri isi isi yaragendaga na nyuma yuko hava izakomeza igende ntuzibwire rero ko ari wowe wibeshejeho menya ko Imana igukoresha iyo yemereye ariko uko igukoresha niko yakoresha n'abandi na Yesu ubwe mu bubasha bwe ntagundira icyubahiro cye ngo ahaguruke yitangira imigati n'aya mafi oya ahubwo abihereza bigishwa be bakabigabura bavandimwe tujye twemera kugaburirwa n'abigishwa ba Yesu twemere kugaburirwa nabo yatoye tububahe tubakunde kuko Yesu yifuje gukorana n'abantu yifuza kudukiza akoresheje abantu yifuza kuduha ibyiza binyujije ku bantu birumvikana rero ko iyo tubasuzuguye tubahinyura hari ingabire zimwe na zimwe ziducika bikeye ufite Imana yabitubura mu bukene bwawe Imana yagukungahaza mu wabare bwawe Imana yaguha umunezero mu nzara ufite y'umubiri cyangwa y'umutima Yesu yakubera ifunguro rihoraho ngo bose barariye hanyuma bakoranya n'ibisate by'imigati byasigaye n'iby'amafi buzuza inkangara 12 nyamara abari bariye barabagabo bageze ku 5000 birumvikana muri sosiyete ntabwo babaraga abagore bavandimwe Yesu yaje ari umukiza kandi n'uyu munsi aracyariwe ibyo yakoze uyu munsi yakongera akabikora kandi yanarenzaho mwizere ubundi umuhe ikiganza umuhe ubuzima bwawe azabuyobora n'ubwenge nta wamwiringiye n'umwe ukorwa n'isoni akwiyereke rero aguhunde ibyiza bye umugisha we uguhoreho urakabaho.